Akira. Hanyuma ubutaha mujye mwihangana mukore. Reba nk'ubu ngubu nta bumuga na bumwe navuga ngo ubana nabwo. Ufite amaguru, ufite amaboko mazima, uracyari muto. Dore mbese ukuntu arya. Ariko narabitonze. Oya, reka mbabwire, abantu muba mwaramenyereye kurya iby'abandi mudakora, kuko muba murya nko mutazi imvune zabyo. Ubutaha rwose umbabarire ujye ukatira ahandi, ntuzongere kurebera hano, ubwire na bagenzi bawe. Ubundi ngewe mfungurira abantu babana n'ubumuga kandi nabwo bagize gute, babuvukanye, kuko ari ukuntu ugatema igitoki cy'umuntu ukabaguciye akaboko, warangiza ukagira ata kugenda ukamanitse ngo abantu ntibaguhe, kandi warazize ibyaha byawe. Ese ko nta kazi nari mfite? Oya, akazi se gute? Ubu ngubu wabuze n'ubuvomera ngo aguhe n'icyo gihe ugere ugihahemo. Kuri ntamubuze. Oya, reka nkubwire. Kandi nari nshonje. Jya vuba ugende, ariko ubwire bagenzi bawe bajye bakatira ahandi. Ngewe mfungura abantu babana n'ubumuga kandi babuvukanye. Murakoze ariko. Yego.